impande nyinshi z'isi zitandukanye. Iyi ni Musana TV, abari mu Rwanda, abari muri Afurika, abari ku migabane itandukanye turasuje kandi tubifuje kuvuga neza Uwiteka abahire cyane. Tukaba twarakoze ikiganiro ubushize dukorana n'umuntu ubabaye, umuntu w'umukobwa ariko nanone w'umumama afite abana babiri, abayeho ubuzima bubi, abayeho mu buraya kandi mu by'ukuri atari ku bushake, atari no mu byifuzo bye, ahubwo ari ibibazo by'ubuzima butamugendekeye neza. Adafite icyo gukora, ubuzima bubi yacemo kubera kubyara akiri muto, ashutswe kubera ubukene n'ibintu byinshi bitandukanye yagiye atuganiriza. Babonye icyo kiganiro mwarakibonye. Tukaba twifuje rero kugera ahantu atuye, hari abantu babisabye kugira ngo tugere ahantu atuye tubereke ubuzima abayemo, abantu bifuje kumufasha bakomeze kumufasha. Ni ukuri mukorera umugisha cyane kandi Uwiteka azabitura, ndabizi. Tukaba twari tuje kumureba, tugeze ahantu aba, ahantu hatari heza, namwe murahabona, ahantu mu nzu y'icyumba kimwe abanamo n'umwana we. Mu buzima bwe nyine buba butamworoheye, aho burara ikindi gihe bikagorana kugira ngo abone amafaranga yo kwishyura abantu gatari heza. Tukaba twari tugeze iwe, twanamuhamagaye atubwira ko hari, tukaba tugiye kumushaka kugira ngo tuganire. Mugumane natwe kuri kamera, tugiye kuhagera. Kwanza twahageze tugiye kubonana nawe, tumuganize, tumaze uko ubuzima ameze muri iyi minsi, tunabereke koko reality. Ubushize nababwiye ko ari true story, ntabwo ari ibihimbano. Mubona ubuzima abayeho, abantu bifuza kumufasha babona aho bahera bamufasha, ndetse kandi abantu mwese mugira umutima wo gufasha, Uwiteka ajya abitura cyane, Uwiteka abagirira ubuntu, abo yahaye namwe mukagira umutima wo gutanga, ngo gutanga bihesha umugisha kurusha guhabwa. Tumange yaturangiye aho haba, ndetse tukaba tuhagera. Odi kuri hano usize sakubwiye hari abantu ushize dukwandikiga bifuje kubona ahantu hafi ngo babone uko bagufasha kugira ngo babone ubuzima bubayemo. Akaba ariyo mpamvu aka kanya tuje dufite na kamera kugira ngo tubereke ubuzima bubayemo. Tukaba twari twinjiye mu rugo, tukaba tuje kureba kugira ngo twereke ahantu uba n'umwana wawe. Nangaho umwana wawe ari hehe? Ari hanze, arimo gukina n'abandi bantu. Aha hantu se kuhaba umeze gute muri iyi minsi? Ubuzima bumeze gute? Ntabwo byoroshye. Ntabwo byoroshye. Mwariye se basuye umunsi? Turarya nijoro, twariye ibyaraye. Mwariye ibyaraye? Muteka rimwe ku munsi? Byose ufite amafaranga yo guhaha cyangwa? Umunsi ntabwo mfite, ariko ndakeka nijoro niyabona ndahaha. Nimugoroba nujya mu kazi? Nkayabona ndaza rero. Ibyo nita akazi, bya bindi bya buzima udakunda wabayemo kubera mu rugo, wowe ubyita akazi cyangwa? Kuko nyine njye nicya mwambara, ariko nahuye n'umugabo mwita akazi. Urateganya kuza kujya mu kazi neza? Nimugoroba nyine nka saa moya. Iyo utagize ikintu ubona umwana wawe byaba gute? Sharabwirirwa cyangwa nkareba bagenzi banjye bayibonye bakamugaburira. Reka rero ariko mwicaye. Kaka twicare. Iyi niyo ntebe yawe ufite? Niyo ntebe yanjye ngira, ni nabwo buriri. Iyo abantu bagusuye ugenda gute? Bicara hano. Bicara hano? Ntabwo se ujya uzana abagabo hano? Nyine mubonye atanjyana iwe muzana hano. Umwana wawe? Nyine ubwo nyine urabyumva nawe? Aba harabyumva. Ntabwo biba byoroshye. Iyi nzu yishyura angahe? 15. 15. Kuyabona biba byoroshye? Iyo nzu ni 15. N'amezi abiri yongereho ntarayabona. Ubwo wishyura gute? Nyine iyo nayabonye ndayamuha, naba ntayabonye nyine yakihangana cyakanyirukanwa ajya n'ahandi. Muri make uhura ugenda tu? Mpora ngenda. Ahangaha bamaze igihe kingana gute? Amezi arindwi. Amezi arindwi? Ahubwo ahangaha ndumva uhamaze igihe. Naratinze na nyiri inzu waho. Ni umubyeyi mwiza kandi nta nahatuye. Yego. Iyo ufite ikibazo uramubwira akabyumva? Nshobora kuba nta mwana atinda arwaje umwana kuko adahari atabireba. Ukamubeshya? Akabyumva akihangana. Ntabwo biba byoroshye gusa ariko hari igihe bihinduka. Ndabona ariko hari udukoresho ufite two mu nzu, nawe niba ufite imbabura. Imbabura n'isafuriya we n'udukombe two kunyweramo. N'agatenesi nashyiramo agacyayi k'umwana. Yego. Iyo babonye amafaranga? Nagateka ngashyiramo cyangwa agakoma.
rero kubera ikiganiro twari twakoze cyagiye bwa mbere hari abantu bifuje kubona ahantu uba kugira ngo babe bagufasha dore nyine ntahanibera ni ukuhareba ni ubuzima ubayeho ubuzima ntishimiye bugoye cyane bugoye ku buryo umuntu wagukura nawe gusa neza nako gusa neza ntawe ubyanga nuko umuntu abibura umva nawanga kubaho neza nuko abibura muzanyarishimiye kuba mu nzu ingana gutya nabwinyagambure ni ikibazo kandi biragoye umwenda uba uri inyuma y'urugi imbabura iri mu maso yanjye buri kimwe cyose hari abantu bigeze kubiteramo urwenya ngo ukize ngo cy'abasiribateri ndaganya ntabwo ndi umusiribateri byari urwenya ngo umutungo we wose ngo afite shambulete imwe ngo umutungo we wose gabyuka wubona mu maso ye uri ahagaragara byo ni hatari reka dukomeze tugende twereke ahantu uba twereke byibuze iyo ahantu ukarabira ahantu ushobora kwanika imyenda ubaye wameshe abantu nyine babane neza dukomeze kuri kamera agiye kukwereka ahantu haba ubuzima abayeho ahantu akarabira namwe murabibona ko ari ibintu bitoroke mu buzima buba bugoye muntu abava umunsi ku wundi ariko byibuze nicyo tuberaho gufashanya ahantu dukabera ni ahangaha dufitiye agatenge cyangwa ugiti utwikirewe urarara kureba urarara akakureba utuza akakureba nuko nyine bimeze ubuzima ni hatari bwiherero bwacu bwo ntabwo ndabereka murabona rero ahantu haba wacyana yakwica ntaho tugira bivuze ngo mwimena aho mubona kandi cyatugimena imyanda ntaho tugira tumena amazi nyirinzusa ntago abona ari ikibazo nawe nyine ntabwo bindeba ntabwo abayobozi se bajya baza kubabwira ati ko mfite umwanda mwiza barabivuga ariko bakavuga ngo bahe nimero za nyirinzu bikarangira bityo sinzi icyo baha abayobozi bariya abagabo nyine ni ikibazo rero aha nyine niyo mba mu buzima bubaho bubabaje kubitenga cyamarembo nawe ubuzima buba bugoye aho aba mwahabonye ni ahantu hatari heza ni ubuzima atishimiye kubamo nawe ahinduriwe imbehe nk'abandi yanaga tukaba nyine nta kindi cyo gukora twe dufite twari tuje kwereka abantu ahantu uba ubuzima ubayemo ahantu nabyo ndabibashimiye kuba mwaranyumvishe pe uko biri kose abantu bafite umutima wo gufasha abantu batubwiye ati ese abayeho gute ni puranka ni iki iyi ni true story niko nababwiye twaje no kubereka aho aba abafite umutima wo gufasha bazagufasha kandi imana izabagororera nibabikora nanjye nzabashabira umugisha ku mana kurangira ubuzima mbayemo ntabwo mbwishimisha natangiye mbabwira ngo gutanga bihesha umugisha kurusha guhabwa niyo mpamvu rero umuntu wese uzagufasha imana izamuha umugisha uko ashobojwe kose ariko kose nimero yawe kuri kiriya kiganiro iriho no kuri iki bayishyiraho abantu bagakomeza kugufasha uko bashoboye nta kibazo kuko umwana wanjye nawe mubereke se umwana wawe ndabona urangije kubatwereka nta kibazo ubwo n'abantu twababwiye uko bakubona byari bihagije dusubire mu nzu twongere tuganireho gato kugira ngo abantu nyine bamenye byinshi ko batekereza bagufasha ikaza nanone avuye kutwereka ahantu aba ahantu batabayeho neza ahantu nyine ubona nta suku ihari ku buryo ushobora no kubateza ibibazo ahantu abayeho mu buzima butari bwiza twari tugarutse mu nzu tumaze kuhabona ahantu muba ni ahantu hatari heza pe hanyuma se mu buzima busanzwe ubundi nyine kubaho kurya kwambara n'iki n'iki byo bigenda bite nambara ariko nabonye umugabo nkarya ariko nabonye umugabo nibwo buzima tu nibwo buzima mbayemo ntamubonye ntibyawe nta muntu se wenda ushobora kugufasha wundi
nakubwiye ngo naje mu buzima kubw'umurugo umurugo rero cyo kuco cyo barankurikiranye ntabwo ufasha ndabona umuntu wagufasha aka kanya yaba kugiriye neza yaba ngiriye neza ku buryo na musana icyo namfite nakima ariko ntagifite namusaba umugisha ku mana ubwo se hagize umugabo ukubwira ati wenda kugira ngo tubeho kugira ngo njye nkufasha icyo ushaka cyose biragusaba ko tuzajya turyama yanabyemeye kuko nundi ari bwo buzima bayo ariko icyo dushaka ntabwo ari umuntu ugutwara gutyo twebwe ubufasha dushaka ni ubw'umuntu muzima umuntu udashaka kugukoresha amafuti nk'ayo umuntu ushaka kuguhindurira ubuzima to mpfa mubwije ukute umuntu wamufasha yego yaba ngiriye neza ko yankijije imbeho yego n'umuromurana buri munsi ntekereza ateje inabona umugabo ejo nzarya nzishyura inzu nzanywa umwenda nzawuhindura ryari bikomeye njye reka wumvise kuri inshuti yanjye uri umukobwa ariko buriya mu buzima aba nimba ukiri iwanyu ufite fiyase cyangwa ufite iki ntuzihute iyo wamaze kubyara uba wataye agaciro kose gashoboka ku buryo n'umwe wakurebaga ntiyongera kukureba urabaga ukifasha ikintu wikata kubaga ukifasha murakizi icyo nacyoza ni ukubyimenyera nyine kwereruka nikuza bashya ni kuba ngenda kubeshye hano muri iyi nzu mbamo ntabonye umugabo sinarya nabonye umugabo sinagura amavuta yo kwisiga ntabonye umugabo sinabona umwambaro wo kwambara nabonye umugabo sinakishyura inzu umwana wanjye ntiyabona amata kandi byose biba bikenewe ya rero tukaba twifuje ko twaza kumusura mukabona ubuzima abayeho mukabona ahantu aba umuntu waba ufite umutima wo kumufasha akamufasha uwamuha akazi uwamufasha bwo kwiga umwuga uwo ari wose ushobora kumutunga agatunga umwana we atandavuye atagomeje muri ubu buzima bw'uburaya rimwe na rimwe muzaniye ingaruka rimwe ataha yakubiswe ubundi ataha yambuwe ubundi agataha nyine ubuzima ntabwo ibyo uvuga wowe ntubizi abarundi ni bo babivuga mu kinyarwanda uzi kuzana n'umugabo munavuganye amafaranga inote y'igihumbi ari buguhonge akakurongora itu akayikurongora pe yarangira akakuniga akayakwambura kuko nta mbaraga ufite zo kumurwanya aho kugira ngo akwice ukayamuhereza akigendera ubuzima butoroshye rero umuntu wese wakumva afite umutima wo gufasha umuntu wese wakumva ubu tubona burya tubayeho nabi mu buzima wati nubwo iyo uyamushubije ukajya amahirwe agasohoka mu nzu nagushima imana ko wasohotse gusa biba bitoroshye abadukurikiye barabyumva kandi abantu benda kugufasha tubasaba uyu mugisha mbere y'uko babikora nimero muzazibona ku kiganiro twabibabwiye mukomeze mu musengere inkunga zose zirakenewe wampa inkunga y'amasengesho wamufasha mu bundi buryo ubwo ari bwo bwose wese tuzamusabira umugisha kandi uwiteka abahire cyane mukomeze kubana natwe ndetse n'abandi bose bakeneye ubufasha bashobora kutuvugisha abantu bafite imitima ifasha baracyahari abantu bose babayeho mu buzima bubi imana ibafashe mukomere kandi bizahinduka turabyizeye reka rero tubasezere tuzongera kugaruka ibiganiro byinshi dukorana n'abantu benshi nakagaruka mukomeze gukora subscribe like share na comment kuri musana tv mwakoze kubana natwe bye bye.